iyo bavuze inkingi nishiga ibindi buri inzu inyubako iyo ari yo yose izi yubakirwa ku nkingi iki gitaramo kaba cyaritswe ko umuco ni inkingi yiki rero ni inkingi y'ibintu byinshi bitandukanye ni gitaramo kizabera hano muri Nairobi itariki kizaberaho ni iminsi 29 z'ukwezi kwa karindwi kizabera hano muri Nairobi aho kizabera ndetse n'amasaha kizatangiraho tuzaza kuyabamenyesha kubamaze kubona flyer cyangwa se poster igaragaza igikorwa kiri hano kiriho ndondo wenyine kigaragaza amatariki ni kuri iyo mpamvu itariki niyo ariko isaha bizaberaho tuzayibamenyesha ndetse na venue aho bizabera mu kwishura mu byiciro bigera kuri bitatu hazaba ariho VIP cyane cyane dukeneye mu mwe bw'imwese muri kudukurikirana amakuple abakuze n'abakiri batoya azaba bishura amafaranga 1,000 gusa cy'amanyakenya mu madolari ni hafi dolari 10 ariko ubu nyine amanyakenya amadolari karagenda yarya hanyuma hazaba ariho VIP aho bazishura amafaranga 500 y'amanyakenya yonyine gusa mu yindi myanya yose isanzwe tuzaba turi kwishura amafaranga 300 Subscribe to Papa Legend TV. Banyamurenge, banyamurenge kazi, shuti za banyamurenge, aho muherereye hose ku isi, aho bukeye, naho bwije, bamwe tubahaye mwaramutse, abandi tubahaye mwiriwe. Tuboneyeho no kubaha ikaze muri iyi press conference, ndibaza ko mwese murimo kwibaza ni iyihe mpamvu turi hano, muraza kubimenya mu kanya, aho muherereye hose. Abo navuze nabo ntavuze ndetse abumva ururimi rwose turi kuvuga ntibagiwe bene wacu babahema abaha n'abahangaza umuntu wese wumva ururimi turimo kuvuga tubahaye ikaze muri iki kiganiro tugiye kugwana namwe umwanya muto ariko uzahoraho ibihe byose rero njyewe ni Byamungwe Etienne nkaba ndi umunyamakuru wa Mind Mind TV ariko sibyo byanzanye kuri none reka mbere yo kwinjira mu kiganiro nyirizina abo turi kumwe babanze bivuge hanyuma tuze kubabwira rero ibyatuzanye murakoze cyane ku mazina abantu batanze nitwa Zanyashukuru Sabine bandi umunyamurenge kazi ndi umwungera murakoze uzi ko agira ubwitonzi bigakunda bijya biza Bonfise Gapangwa Muhumure. Siyo wa BMC akona ko yarasize. Rero tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Ndahera kuri media cyangwa se industry nyamurenge. Mukora ibintu byiza. Tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro cyacu. Mufasha ibintu byinshi. Tugeze ku rwego rwiza nubwo hakiri byinshi tugomba kugeraho nk'aho twifuza ariko mbahaye ikaze kubera ko mudufasha kugira ngo ibyo turimo gushikiriza isi bibagereho mu buryo bwihuse kandi busobanutse kandi bwiza rero media yose abaraha n'abataraha rwose nabaha salute kugira ngo ibikorwa muri gukora mukomereze aho ngaho hanyuma duhaye ikaze umuntu wese wumva uru rurimi turimo kuvuga uyu munsi turi mu karere ka Gasarani kuri Stadium Hotel aho icyaduhuje ni press conference ishimishije cyane ku muntu wese ukunda iyi industry nyamurenge intego nyamukuru rero yaduhuje kuri none ni ukubabwira amakuru meza ndetse no kubatumira mu giterane cyangwa se mu gitaramo igitaramo kizaba kiri based kuri culture cyangwa se ku muco nyamurenge cy'umuhanzi mukunda muri benshi witwa Museveni Ndondo benshi muri mwebwe abari kudukurikirana abari kure n'abari hafi abari muri Afrika ndetse no hakurya y'amazi magari ni umuhanzi mukunda muri benshi uririmba indirimbo zikundisha abantu igihugu indirimbo z'umuco kuri iyo mpamvu rero akaba agize igihe kinini
bakunzi be mwagiye mubibona aho yagiye akora tuba zitandukanye tubaye ikabarahereye mu gihugu kiyoboye ibindi leta zunze ubumwe za Amerika aho amaze kuhakorera ibitaramo bigera kuri bibiri byose rero abatuye muri Afrika ndetse na Kenya muri rusange akaba mutarasigaye akaba yaratekereje gukora igitaramo kizaba kiri based ku muco umuco wacu wa Kinyamurenge ubwacu intego yacu cyangwa se izina insanganyamatsiko y'uwo munsi ivuga ko umuco ni inkingi iyo bavuze inkingi nishiga ibindi buri inzu inyubako iyo ariyo yose izi yubakirwa ku nkingi iki gitaramo kikaba cyaretswe ko umuco ni inkingi y'iki rero ni inkingi y'ibintu byinshi bitandukanye ni gitaramo kizabera hano muri Nairobi itariki kizaberaho ni iminsi 29 z'ukwezi kwa karindwi kizabera hano muri Nairobi aho kizabera ndetse n'amasaha kizatangiraho tuzaza kuyabamenyesha kubamaze kubona flyer cyangwa se poster igaragaza igikorwa kiri hano kiriho ndondo wenyine kigaragaza amatariki ni kuri iyo mpamvu itariki niyo ariko isaha bizaberaho tuzayibamenyesha ndetse na venue aho bizabera tuzahabamenyesha mwo kwibaza ngo sike icyo gitaramo kizaba giteye gute ni gitaramo nkuko nababwiye kizaba gikundisha abantu igihugu iyo tuvuze umuco ntiwatandukanya umuco n'igihugu cyangwa se nkuko utatandukanya amaraso n'inyama ni nako utatandukanya umuntu n'umuco ni ukuvuga ngo kizaba kirimo motivation speaker uzaba uri kuganiriza cyane cyane iyo tuvuze kwiga tubaho kugira ngo twige kandi iyo twiga tuba turi kwiga kugira ngo tugire ibyo tuzasigira abazadukomokaho hazaba hariho umuntu uzaba uri kutuganiriza ku bijyanye n'umuco mu bwoko habamo abakuze hakabamo n'abato bityo ni ukuvuga ngo bato bigira ku bakuze kandi abakuze nabo baba barigiye kuba babanjirije niyo mpamvu uwo muntu azaba arimo kutuganiriza ku muco hakazaba ari igitaramo ni muri secular music ni kariyeri cyane cyane dusanga abantu bacu kuko tuba cyane cyane mu bintu by'amatorero mu bintu by'amakanisa tugasa nk'abirengagije impano Imana yaremanye abatuye isi Imana ije kurema umuntu nkunda kubivuga izimuremana impano iyi guhaye impano niho ibika ibizagutunga byose ni ukuvuga rero icyo gitaramo hakazaba harimo abahanzi batandukanye nabo tutaza kubabwira muri iki gitaramo cy'uyu munsi hazaba harimo abahanzi ba sekila nubwo bashobora kutazaba ari bose ariko bake tuziyambaza kugira ngo bazaze babane na mugenzi wabo Museveni Ndondo tubahaye ikaze n'undi uwo ari we wese uziko ari muri industry Nyamurenge waba umukomedian waba umuhanzi wa gospel cyangwa se wa secular music turabatumiye cyane muri icyo gitaramo ikindi kandi ni umunsi navuga ko ari uw'imyidagaduro aho dutumiye abakomedian batandukanye nubwo bose bataza hariya bazaperforminge ariko presence yanyu kuza gushigikira umuhanzi w'igihangange kandi yabitangiye kera njye urimo kubivuga hano natangiye kubona indirimbo za Museveni nimba ntibeshe muri 2009 wakwibaza rero muri 2009 uyu munsi turi mu 2023 yatangiye kera ni imfura muri batangiye mbere muri industry kuba rero ari hano muri Kenya ni ibintu by'ingenzi kandi ni ibintu bishimishije nkaba nahamagara haba abakuze cyangwa se abatoya abari muri industry haba media haba za ministere ndetse n'inzego z'amatorero urwego rwacu rw'ubuyobozi bwa Siberika n'abantu tubana hafi na hafi kandi nta gikorwa na kimwe tuba twifuza ko kiba hano mutakizi nuvuga rero tukaba dutumiye umuntu wari we wese duhereye kuri Siberika abashumba ari abakozi b'Imana ministere zitandukanye ababyeyi abakiri batoya n'umunsi wo kugira ngo abana bacu baze bagaragaze impano Imana yabahaye ikibabaje nuko benshi baza bapfa batazi impano Imana yabahaye kandi ari naho ubukire bwose buhishe rero
reka mboneraho n'umwanya wo gushimira Museveni Ndondo watekereje kugira ngo aze gusura cyangwa se aze gususurutsa abakunzi be mu gihugu cya Kenya cyangwa se muri Afrika muri rusangi abari hafi aha mu Rwanda mu Bugande mu Burundi biroroshe rwose mwasimbuka mukahagera tukazabana namwe muri icyo gitaramo rero Ndondo kuba waratekereje igikorwa nk'iki ni igikorwa cy'imboneka rimwe kandi ni intambwe turi gutera rimwe na rimwe nkunda kubivuga ko turi gutera intambwe abandi batateye nubwo mu moko atandukanye na yacu mu bindi bihugu aho bahereye byenda natwe niho turi guhera ariko at the end tuzagera kuri success cyangwa se usange tugeze ku ntego twifuza rero Museveni kuba wabitekereje turagushimiye cyane ikindi kandi tunaguhaye ikaze muri Nairobi mboneyeho rero no kugira ngo umuntu wese ukurikiranye ibi binyamakuru bitandukanye nanze kubivuga amazina kuko hari byo nasiga hari ibinyamakuru byinshi muzadukurikiranaho nabonye Mend Mind TV za BMC Brotopra Papa Legend harya Home of Talent urumva ko ari urugo rw'impano kandi byiza cyane n'izindi zose ntavuze hariho basaza hariya ndi kubabona mu mihana isake rwose mwese abantu baraha n'abandi bataraha hariho Mutoni official urumva ibinyamakuru ni byinshi cyane hariho II TV1 and radio urumva ko hari ibinyamakuru byinshi cyane abo bantu bose abakunzi b'ibyo binyamakuru mvuze mbahaye ikaze ureke kubaha ikaze muri iki kiganiro mbahaye n'ikaze mu gitaramo kizaba kuri iriya tariki nababwiye mbere y'uko byenda tuza gutanga umwanya ku makuru tumaze kubabwira mukagira icyo mutubaza harabo turi kumwe mu kiganiro ntabwo nakwihererana ijambo reka batubwire mawili matatu hanyuma tuze kubaha umwanya mugire ibyo mubaza njyewe ikintu nyamukuru nababwira ndashishikariza cyane cyane urubyiruko abantu turi mu kigero kimwe cyangwa se abanduta ntago iki gitaramo kigendeye ku myaka umuntu wese ubyifuza umuto cyangwa umukuru ahawe ikaze kandi ni iby'iwacu tujya tujya kureba abanyagihugu bagize ibitaramo ariko rero iki gihe ni icyacu tugomba gushyigikira iwacu tugashyigikira umuco wacu rero nabakangurira kwitabira muzaze muri benshi especially abakobwa ndavuga mu gitsina gore cyane kubera ko ntago bakunda kugaragara mu bintu nk'ibi ngibi usanga nyine babiciye amazi cyangwa se bakitinya ngo ni iby'abahungu ni iki namwe murashoboye kandi namwe birabareba rero presence yawe cyangwa se kuhaba ni iby'agaciro gakomeye twese turi ubwoko bumwe ntago iki ngiki kireba ngo ni abahungu ntago ari football ntago ari iki rero mwese muhawe ikaze ngiye nicyo kintu nababwira yakoze mu by'ukuri Nairobi iri ku rwego rwiza rwa mbere mu bihugu abanyamurenge batuyemo ku isi rugaragaza imyidagaduro umuco n'ibindi bikorwa byiza bitewe n'itangazamakuru rya hano muri Kenya rero murabona ku binyamakuru byose bituye hano byaje kandi ndizera ko ikikorwa kizaba successful natwe twicaye hano turi abanyamakuru murumva ko muzi ukuri media ya Kenya niyo gushimirwa niyo gushyigikirwa hanyuma amakuru mugenzi wacu arasa n'uwayavuze yose juste ni ukumukompleta iki gitaramo ni ca Museveni Ndondo aya ni amakuru turi kubagezaho ni umuhanzi w'umunyamurenge wafashe iya mbere kuririmba indirimbo za gakondo z'umuco arakundwa muramubona ko atumirwa mu bihugu bitandukanye uyu munsi navuga ko twebwe batuye muri Kenya tugize amahirwe yo kwakira umuhanzi w'icamamare kandi ubikora neza ufite umutwaro w'ubwoko kuko ibyo byose ubikora kubera ishaka ugiye kuza muri iki gihugu kandi noneho akaba akoze ku ngingo ikomeye iki gitaramo mwumvise insanganyamatsiko yacu kiravuga ngo gakondo ni nkingi no kuvuga ngo iki gitaramo ni igitaramo gikenewe muziko kuri none 90% kw'ijana y'abanyamurenge batuye hanze y'igihugu umuco wacu uragenda wibagirana bakiri bato
hatabaye ibitaramo nk'ibi, hatabaye kwiga, umuco wacu ushaka kurangira twibagiwe. Kandi iyo umuco wibagiranye ubwoko babushize nk'uko bivuga. No kuvuga iki gitaramo kiruta igitaramo cy'igisirimba, kiruta igitaramo cyo kuririmba izindi ndirimbo wenda zisanzwe no kwinezeza mu bundi buryo. Iki ni igitaramo cy'ingenzi kurusha ibindi. Numva ko umuntu wese agomba kuzitabira. Iyo bavuze umuco baba bavuze ubuzima rusange bw'abantu, uhereye ku myambarire, kurya, kugenda, kuvuga ururimi n'ibindi. Murumva ko umuco ni ugize abantu, ni nawe utandukanya amoko n'abantu. So hazabamo abaririmbyi bagenzi be baririmba indirimbo za gakondo, hazabamo abakinnyi ba film ba comedy, ariko nanone babikora mu muco wacu, bambaye mu muco wacu. Nanone hazabamo no kwiga mu bise ko hari speaker uzabuduhugura kandi ubizobereye mu by'umuco. Akantu ushobora kumenshoningaho nari mvuze mu bijanye no kwambara, ibirori byinshi bigiye bigira ico bita tenue du jour cyangwa se imyambarire y'umunsi. Kubera ko ari igitaramo cy'umuco, turifuza cyane ko uhereye kuri protocol izakora muri ico gikorwa, bagomba kuba bakenyeye, bambaye bitambara, kurya neza kw'iwacu. Abantu bazaza yaba coordination n'abandi, ntabwo ari condition, ariko kandi bizaba byiza twese twambaye mu bintu bijanye n'umuco. By'umwihariko nkunda umuco, abantu benshi barabizi n'ibikorwa nagiye ngaragaramo. Rero umuhungu wambaye ubusoka akambara isapu bakazana inkoni, bizagaragara ko hahiye nk'uko abasore bakunze kubivuga. Turabashishikariza rero dusoza ko abanyamurenge by'umwihariko batuye muri Kenya, twese uwo munsi hazaba ari muri weekend, tuzawuha agaciro, tuzitabe, twakirana urugwiro Ndondo igitaramo cy'umuco wacu kidasanzwe kiba hano cy'umuntu uvuye Canada wadutekereje, tuzamwitabire twese. Noneho akarusho nuko turi muri digital world n'abandi bari kure, ndizera ko kino gitaramo muzayikurikirana kikabaciza. Murakoze umuyobozi wa coordination, niba atwemereye abanyamakuru twabaha umwanya bakagira izo babaza. Murakoze. Bagenzi banjye rero barakoze, tukaba tugeze byenda mu mwanya mwiza wo kugira ngo abanyamakuru bagire ibyo baza kutubaza, ariko reka nabonereho gushimira itsinda tugiye gufatikanya mu kubitegura. Twabitangiye tukaba tugeze kuri uyu munsi wa press conference, nubwo ntavuga amazina yabo bariyizi, reka namwe mbashimire ku ntambwe nziza cyangwa se ibikorwa byiza mukomeje gukora muri Nairobi mu gutegura ama event atandukanye. Hari ayo byenda ntagiye gusubiramo kuko twagiye tuyavuga kenshi, ariko kandi murabitegura bikagenda neza. Rero muri abantu b'abagabo, kandi ibikorwa mukorera ubwoko mugende mukomereza aho ngaho. Hanyuma reka tuze kubaha umwanya muze kutubaza ibijyanye n'ibyo twavuze, ibitajyanye n'igitaramo cya Museveni Ndondo, muzabitubarize mu zindi press conference cyangwa mu bindi biganiro. Ariko ibiturimo mutubaze ku byo twavuze ku bijyanye n'ikindi kiganiro, ntibivuze ko tutabisubonera igisubizo, nubwo nta muntu uzusubiza buri kimwe cyose. Ariko rero umwanya ni uwanyu, muze kubariza haba mwebwe muri aha n'abari kudukurikirana aho baherereye hose ku isi. Murakoze cyane. Murakoze kutumenyesha gahunda. Reka tujye mu mwanya w'ibibazo. Amazina ni Museveni Eric Ruganga kuri Bot Party. Ikibazo cyanjye cya mbere kirahera, numvise mutumira abayobozi ba Sideka, tuzi ko mu bitaramo nk'ibi ngibi ahandi hasanzwe tubimenyesha inzego z'umutekano, inzego z'ubuyobozi zisanzwe za Leta. None mwebwe niko mwatumiye Sideka, ese kuba mutumiye Sideka kuba mwaramenyesha inzego zindi zibishinzwe zo zaba zarakozwe? Hanyuma wenda icyo kibazo kimwe. Ikibazo cya kabiri, mutangarije igikorwa cyangwa se muje muri press conference mutangaza igikorwa, ariko nta gikorwa itegura rwego rwa ryacu ritari ibyarimba nyine cyari ritari ibyaba ryiza ko nta hantu kizabera, nta masaha kizaberaho. Kubera iki kubanza kubitangaza kuruta ko mwabaza mugategura hanyuma mukazatangariza igikorwa kimwe kiri navuga ibisabwa ibijyanye no gutegura byarangiye? Kubera iki mubanza gutangaza igikorwa kandi bigaragara cyangwa se iby'ingenzi aho kizabera n'amasaha ari byo by'ingenzi ahubwo mu gutangaza ibikorwa? Akaba rero mbese sinzi ko niba ikibazo cyanjye cyumvikanireza, ibyo bibazo bibiri wenda ndaza kubaza ibindi nyuma. Murakoze. Okay, sinzi niba tugenda dusubiza ikibazo kimwe cyangwa mwabibariza rimwe, ariko reka mbaze
nibyo byiza dusubize ubajije neza cyane ibintu byose buriya ni imitegura ana yo mpamvu usanga habe nibihugu bigira long term project na short term ugasanga habe no mu myaka cyo mura projecta ibyo uzakora rero ikingenzi twabahaye umunsi bizaberaho kandi umunsi si ufitinge agaciro ariko icyo agaciro numuhanzi bigihangange kandi wabitangiye kera akagaragaza impano afite kandi kaza kumuhira aho ashimisha abakuze n'abatoya ku minsi 29 nko twabibabwiye azaba ari hano muri Kenya muri sare kuko ndubundi twaje kuri media ntabwo ari kuvuga ngo tubiteguye umunsi twakagombye kuza tukababwira buri kimwe cyose hanyuma ejo nejo ubundi uko tuzagenda dukora imiteguro kuko mwatwitabye n'ubundi nitubahamagara kugira ngo nibyo bibazo byose bari bibajije tubisubize tuzabibabwira hanyuma kubijyanye n'ubuyobozi bwa Siberka ntabwo tubamenyeshereje kuri media mbere yuko tubikora harabo twaganiriye kandi tubibabwira ko bihari nange ubwanjye uri kubivuga ndo mu Siberka nawe uri kubaza uri mu Siberka Siberka isobanura umunyamurenge wese utuye hano muri Kenya ntabwo ari umuntu kugitike rero iyo dutumira umuntu wari we wese tukamumenshoninga ntibiba bivuze ko tumuhamagariye ahangaha ahubwo hari ubutumire bwabo bwanditse buzabageraho ikindi kandi kuba tunabivugiye ahangaha na mbere yuko tubikora twarabibabwiye urakoze cyane so kuvuga ngo ibisubizo byose ko ndibuze kubisubiza n'abagenzi banjye muze kuba free ndabisubiza uko mbyumva kandi namwe muze kubisubiza uko mubyumva arakoze ku kibazo yarabajije mu minsi ishize hari gitaramo mwabonye kandi cyari ku muco umwe hari ko kizaba gifite utandukanye n'icabaye kizatuma abantu batwitabira ibyo ni ibintu buri wese yakwisubiza ikintu cyose kigira umwihariko kandi ikintu cyose kigira uwagiteguye ijambo rya mbere icyo gitaramo nticyari cyateguwe na Ndondo indirimbo Ndondo Museveni aturirimbira yampaye inka so n'umuhanyi wa data nta wundi urayiririmba umwami w'umurenge sinatinya kuvuga ko Museveni Ndondo ari umwami w'umurenge kuko iyo ndirimbo nta wundi wayihimbye ari nyiri indirimbo twese tuzi abari aha abanyamurenge n'abatari abanyamurenge so umwihariko ni we wenyine ubwiwe kugera hano ubwibaza abari umwihariko ibyo atuzaniye nk'indirimbo ze icyo gitaramo wigeze uzumva cyari kirimo Ndondo so iki ni gitaramo cy'umwihariko kibaye bwa mbere n'uburiza muri Kenya kuko Museveni ntabwo ndaragikora ndibaza ko ngisubije ari akantu nagira ngo menshongeho gato mu by'ukuri mu busanzwe bene wacu baraneglija cyane ikintu cyose bakumva ko ni kurya bisanzwe ni bishasha ariko Ndondo ni umuhanzi watangiye kuririmba hano kera cyane abenshi bataraza muri iki gihugu kandi indirimbo ze twazumvaga ku maradiyo kuri za memory card mu dutelefone tujya bita ku gatoroshi n'abandi abantu benshi ntekereza ko bafite amatsiko yo kumubona live icongeyeho hari abahanzi dufite benshi baririmba ariko ukumva nta message banatanga ariko yibanda kuri gakondo gakondo is everything ni ukuvuga ngo umwihariko ahubwo Museveni twavuga ko ari unique tutamukompara n'ibindi bitaramo ikindi umuziki urakundwa ninde udakunda music ariko music is life nubwo ngo utegera umuziki uranezerwa n'ubu ngira ngo chatumye mwamona twarutaraje muri mudu twarutarumva indirimbo ye bari bakoze pose dusa n'abategereho n'ukuvuga ngo umuziki ntawe ugira amarangamutima ukora neza usibye wa muntu ugira umutima mubi cyane niba utaza wishima mu gihe utaza wishima nyine ariko undi wese ufite emotion yumva umuziki akishima ntekereza ko iki gitaramo kirenze biriya mutoni wabajije kizaba ari cyiza kurusha ibindi byose byabaye hano yego murakoze cyane kanya Ako kwa karirimba? Sabe?
ubundi baba nkubuga yampaye inka bazabyumvira mu gitaramo reka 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 tutegereze nyiri bwite tutaza kuyipirata naririmba nabi bakoze cyane ni gitaramo cy'umuhanzi ukomeye mu bisubiramo ukomeye cyane kandi ukunzwe cyane hari uburyo bwo kwishura kw'abantu baza bamuri icyo gitaramo cyangwa ni gitaramo kwifuza nani ba hari uburyo buteguye Emabula rakoze cyane cyangwa se Papa Legend murakoze cyane ikibazo ubajije buriya industry niko nkunda kubivuga tugomba kugera ku rwego abandi bagezeho haraho bahereye hari imbaraga zabasabye navuze ko industry yacu turi ku rwego rwiza ariko turacyafite byinshi tugomba gushiramo imbaraga kugira ngo turushirizeho kuko abandi urebye haba ibihugu cyangwa se abaturanyi media zabo cyangwa se industry barimo mu buryo bwo kuzamura impano zigiye zitandukana bageze ku rwego rushimishije so biradusaba imbaraga nyinshi cyane rero icyo warubajije niba kwinjira ari free cyangwa se kwinjira ari ubuntu ntabwo ariko bimeze abantu kwinjira hariya mu gitaramo cyacu hazaba kwishura wakwibaza ngo se kwishura ni kuyihe mpamvu impamvu ya mbere tuvuze ko avuye muri Canada ntabwo ari kuvuga byenda iyo tike izishurwa hariya ko ariyo papasi y'igitaramo ariko kuba ari bitaramo ibintu turi kugenda dukora mu bwoko bwacu bwa mbere ariko byagiye bikorwa mu yandi moko kubanyempano bacu batandukanye ari twe ubwacu tugomba kububaka ndetse no kugenda tubazamura hazabamo kwishura mu byiciro bigera kuri bitatu hazaba ariho VVIP cyane cyane dukeneye mu mwe bw'umwese muri kudukurikirana amakuple abakuze n'abakiri batoya azaba bishura amafaranga igihumbi gusa cy'amanyakenya mu madolari ni hafi dolari 10 ariko ubu nyine amanyakenya amadolari karagenda yarya hanyuma hazaba ariho VIP aho bazishura amafaranga 500 y'amanyakenya yonyine gusa mu yindi myanya yose isanzwe tuzaba turi kwishura amafaranga 300 nuko igitaramo giteguye murakoze ni cyose itangaza makuru ni ndatekereza ko ari inkingi ikomeye cyane ikibazo cya mbere kiragira kiti kubera iki mwashatse kudukoresha twebwe twebwe n'ubundi tuva muri komunite yacu mu Rwanda ese mwari mwe mushaka kwibutsa umuco mushaka ko ugera n'ahandi kuri mudakumira ibindi bintu bigiye bitandukanye cyo ni cya mbere icya kabiri tuzi neza ko itangaza makuru ahandi ririshuye kandi igira n'uruhare kubera ko rifite uruhare runini mu bikorwa runaka kandi ndombi tumuzi nk'umuntu munini kandi ukomeye ese itangazamakuru rizishuka cyangwa mushaka ko tuzoza hariya gusa nk'abantu n'ubundi baje gutaha arakoze cyane hanyuma mushiki wanjye araza kumfasha icyo kibazo ariko ubajije ibibazo byiza navuga ngo kwishyurwa siyo ntego cyangwa se siyo papasi turi muri iyi si kugira ngo tubone insimburamubyizi kwa ariko nuvuga ngo igitaramo ubwacu twabatumiyemo twaje kugira ngo buriya mu buzima ikintu cya mbere cy'ingenzi ni amakuru kandi amakuru yose kugira ngo abari aha n'abataraha bayabone ni mwebwe acamo hanyuma ibijyanye byenda na payment ya media hariho staff hariho media nyinshi zigiye zitandukana iki si cyo gitaramo cya mbere dukoze sinacyo cya nyuma tuzakora ibitaramo byinshi kandi tuzakora ibitandukanye nibyo twagiye dukora ndibaza ko icyo ngicyo nuko bimeze aho ngaho media Butros yabaje ikibazo gikomeye ntekereza ko nagombye kuba public kuko ni entre coordination iri gutegura n'abanyamakuru muri hano ariko nubwo wenda atari njye ari kubivuga ni njye ushinzwe media muri no coordination umunyamakuru wese azambaze gusa ntawe wimiriwe kuzaza hariya n'ufite gutangira cano uwo munsi n'ufite kubibika akazabireba we bwiwe igihe cya cyose umuntu wese aremerewe kuzaza akandi kandi wenda gashobora guca abantu intege twamenyereye ibintu by'ubusa kandi twakuze twumva bavuga ngo ibyo ubusa bitera ubwenge buke mu gitaramo
abantu bagomba kuza bamenyera kwishura especially ku bahanzi hano habaye ibitaramo by'abahanzi ba gospel habaye iby'aba comedian bose abantu bakishura kandi bakuzura sala abo bose bari bavuye hano hafi uyu mugabo avuye kure kandi arakora cyane tekereza ko bigomba kuba karusho gushikira abahanzi bacu bari mu ndirimbo za gakondo na sekira rero kuza kwishura no gushigikira industry yacu ayo mafaranga tekereza ko atazayatwara muri Canada ashobora no kuyakoresha ibindi bikorwa bya gakondo cyangwa by'umuco kubera ko abikunda kandi abigira mishaka rero abantu ba VIP bazaze ku bwinshi aba VIP nabandi 300 ndumva kiri time 500 igihumbi kuyashaka tuzaba twayabonye nizere ko tuzaba turi benshi murakoze okay rekanye gusubiza nakumvisha murakoze cyane bajya bacumuka ngo ijya kurishira ku rugo ntago twari kujya kuzana media z'abanyakenya tutavuga ururimi rumwe first of all kandi nibijyanye n'umuco wacu turi abanyamurenge turi proud yabo turi bo tugomba guhera kuri bene wacu tugomba guhera kuri mwebwe muturi hafi kugenda tukazana abanyarwanda maybe hari igihe ushobora kumujena ugasanga ngo none bino sindi no kubyumva kuko hari amagambo tugenda tudahuriraho abanyakenya nabo ntago twumvikana so rero kuba twabazanye cyambere nuko tubizeye icya kabiri nuko turi amarasamwe icya gatatu niko duje ubwoko ndumva kandi nanje nguhagarariye media turimo turatekereza gutumira Citizen nibemera n'abandi banyamakuru bose baremye nta media ihagaritswe na za CNN na za BBC nizishake zizaze ariko priority ni community yacu subscribe to Papa Legend TV